Jay Polly Polly numwe mu nkingi za mwamba za hip hop nyarwanda twabyemera tutabyemera niko bimeze so mu gitaramo nk'iki cy'icya hip hop kumuhereza icyubahiro ni ibintu biba bikwiye kubera yuko ibiriho uyu munsi ari mu bagize uruhare mu kubyubaka oya nta muntu twa byukuri ni ibintu twateguye turi gutegura igitaramo keretse haba hari abo muri timu baba barabimubwiye ariko twabiteguye m'imbere nka timu itegura igitaramo ntabwo twari twarabimenyesheje. You're listening to ISIBO Radio 98.7. Aba bagabo bose uko ari abaraperi bakomeye mu gihugu bari guhuriza ku kintu kimwe kabakamane KJ Polly mwabyanga mwabyemera n'umwami w'injyana watabarutse yamwamba muri hip hop urumva ko ni ikintu bagarutseho twageze no tubaze turababwira bati ese mutekereza gute ko mwategura igitaramo cyo kumuha icyubahiro nk'iki cya Jay Polly ahanga no pifre ayi wamufite avuga ati amikoro bro niko kintu yavuze ati amikoro nicyo kintu yavura ati wegira bati gutaramo iki ngiki ati bikubakubwira imbaraga bakoresheje gusa iri ni isomo cyangwa se ni bakakumye kuri isomo kuri iki gitaramo bakareba uburyo bakihuza bagategura igitaramo gihesha icyubahiro nyakwigendera Jay Polly kuko nawe numwe mu bantu bakumbuye na benshi mwabonye uburyo cyangwa se nabwiye uburyo bajya kuririmba indirimbo zirimo verse ya Jay Polly abafana bakayiririmbira ibaze noneho haba igitaramo cyo kumuha icyubahiro cyaba kimeze gute giteguye neza cyakorwa ahubwo abavandimwe babura kwihuza hamwe cyangwa umuntu bahuriza hamwe uri seriye nkuko bivuga uri seriye akabahuriza hamwe bagakora itaramo nk'iki ngiki cyo kumuha icyubahiro nyuma y'iki cyuma cy'amategeko twabonye ko ubumwe bwabo bufite babikora kandi bigakunda ubwiburano n'ukunga kubahuza hamwe bagatuga itaramo cyo icyubahiro Jay Polly kikaba ikintu gihoraho hakazamo abantu bakamenya ko Jay Polly yabayeho zikaba zaregasi zizahura zihari kuko ingiri legasi Riderman na Bulldog basize isigaye ni ukureba rero bazakomeza kusigasira gute imyaka kema bivuze imyaka irimo iragenda ikura ikintu bagomba kureba ni isura yabo bagomba gusigira muri Rwanda cyangwa se basigira abangaba bato kuko niba umuntu akivumba avuga ati hubahweje Riderman na Buda baduharuriye inzira kubivugira mu kiramo nk'iki ngiki nuko amaze kubona uburyo nyine babana ari bandi kuru kuko ari nabo niko tugana mu gikari banambira bati abaraperi bakiri bato ukuntu wasaga nabo batangiye gusuzugura abaraperi bakuru atunga uno babonye isomo ati bwa bakora ibintu nk'ibi ngibi iyi ni isomo basize kandi ugomba kuvuma amasomo menshi ubwo na n'umuryango waje wareba uburyo bakoruganiza uburyo bategura itaramo nk'iki ngiki ko abahungu barahari kandi cyakorwa nk'uko bigaragara nk'uko nabo bwabo babigarutseho ntekereza ko ngira ngo ejo bundi sibwo hagiye kuba Eva Bravani kwa Jeffest mu kwa cumi Jay Polly iyo ni identity ahubwo mu Afurika yirebeho abura umuntu w'iseri tegura Jay Polly abura umuntu w'iseri yategura yabazwa ntabwo byagorana ibi ngiye ruziko bishoboka wa mugani inde muntu watekereza ibi ngiye ruziko byashoboka ntabwo byagorana man mpamvu kuri Jay byagorana ntabwo Jay yari umuntu ufite umuntu we wamubaza ngo aguhe guha head nyine aho ngaho rero ni ho nusaba runi bahari byago nabonaga na video ngo umugore ari yarize mu gitaramo ejo bundi yavuze ko copyright za Jay Polly abagore be nta burenganzira bazifite umuntu wese washaka gukoresha Jay Polly icyo kintu pundi avuze kirarwanyije ntabwo tuzi wajya gusaba nonese imiryango ye ntihari maze abagore ntibahuza nyine nawe ubwe mbese kuganiriza abantu icyuzi ni iki nyine bose kubahuriza hamwe ukabitegura byagorana ninde wabahuriza hamwe umuntu uruce guhita gukora niho turi kuvuga nyine ntabwo bigoye mu buryo bwa teori ariko ntabwo bigoye se gute nose abantu kwaganiza biragoye none ibintu bigoranye man Maximus wa kabiri cyangwa se Pifla tunamuganiriza cyangwa se tumusaba amakuru mu gitaramo aherutsemo mu minsi ishize ku butari ya i Dubai reka twumve nabwo icyo abitubwiraho Radio 98.7 Hey man, ninsas. So urumva imashi mana n'ubugeze bwa mbere ntabwo ubuzi ngo biragenda gute bazakwakira gute nta na kimwe ubuzi ntabwo ubuyoka si ibyo wenda nk'umuntu baragutumiye wenda niwe mpamuziranye ariko ntabwo igihugu gishyashya ugezemo bwa mbere nawe urabyumva nyine
mana urumururu wadanze sibyo eh so ariko nicyagira nyine nahise nyine mbona mana airport yuzuye ya bateje mvuga ati men mungu y'igihose tugomba kubimukorera fresh so shout out cyane kuri batsman shout out kuba bungu bose bitanze so then tugeze no muri show ntago nabashije kubyemera kuko nabonye nabandi bantu bandi batari batarawo mu rugo gusa so harimo n'abanyamahanga urumva gusa bikundira injyana wow okay urimo urakupitsa mu kinyarwanda ariko Rwanda shobora kuba ari umu Ethiopia cyangwa shobora kuba ari umu Cameroon ashobora kuba ari umu Nigeria urumva ariko wishimiye ufite ishimi nyinshi cyane z'abanyarwanda n'abarundi n'ibintu nk'ibyo so bose ubona ko nta bantu baba bari kumwe cyane so urumva abona kuba ngo nta ntago bita kuba ngo ntago nzi kumva ibintu uwo mutipe ari kurapa ahubwo we yumva uburyo tsimana uko muto mera gawe uko byahinda kose uyu munegama narakubita bya nyabyo nubwo ntari kubyumva so man bose bari bitabiriye so cyo ni ikintu cya mbere gishimisha kubona n'abanyamahanga batumva ikinyarwanda aricyo turirimbamo ukabona ko bose man bari gufeelinga bya nyabyo so gusa urabizi ko ibintu byose man ni time urumva kuba tutarabikoze wenda igihe abantu bumvaga ko aricyo gihe tuzabikorera wenda ntabwo cyari igihe cyacu who knows wasanga icyari cyo gihe cyacu nyine ja yari yaradupangiye ko ati ok bizabagora kugerayo ariko burya ikintu kikugoye cyane nubwo umenya n'agaciro kacyo so uyu munsi nibwo dutangiye kubibona yuko so time ishobora kuba ari iyacu ariko niba ari iyacu noneho tubimenye numva so ko ushobora kugira time yawe ntunabimenye ntumenye ko ari time yawe so burya ntabwo time iba ari iyawe uri bitabimenye ariko umaze kuyoka yuko time ari iyawe burya bigiye guca moto ati iyo umaze kuyoka ko time ari yawe biba bimaze kuyoka cyangwa se umubiri agiye gucamo atariko nanone wasanga bitari igihe cyacu ibi ntabwo ari nka bya bindi byo kwibuka ibi bishesho bamenye harya bavuga ko tibitereko wamenye ikindi ati ku kibuga cy'indege nahageze kabisa banyakiraho ati Nyamirambo Boys yahageze reka tubimukorere Maximus ari tayari nawe kongera kudutamo imizigo nk'iyo yadutayemo ubushize akadutamo za ntuzanyinishe akadutamo indirimbo zitandukanye fata biragoye cyane kubera kurabona ko umuziki umaze kuba ni business kandi urahenze cyane yego diyo wazi gukora ku buryo pifata kuri yo business y'umuziki ari umwe nta muntu mukangura urabizi neza ko bigoye cyane ntabwo tukajya kubeshya kuko umwaka ugiye gushira hari indirimbo suzi ya pifra shash umwaka urashize nushize n'uwabanje ntabwo muye duheruka ari mu makoraba amwe namwe ari mu makoraba y'aba Filipita n'andi makoraba ariko nta singles project tuheruka bivuze ngo amaze igihe muri studio ariko releasing ntabwo turiko n'imiziki hanze ni ikibazo cy'uko adafite umukangura nawe ubwo akaba atabona ko ku isoko byanze bikunze agomba gutanga imiziki kuko azi ko akunzwe ariko urumva iyo ufite abantu bagukunda ntubahereze ibihangano barakomeza gukunda n'ubwo buryo bwo hambere ntabwo mvuga ko rero n'amafaranga video nziza zirahenda cyane kandi nta hantu abona yakuru usibye ubuzima ni haso za buri munsi pifra nta bitaramo tumuzimo bimuha amafaranga nta girizi nta gigizi ko yibutse gushimira umuntu wamutumiye cyane Dubai we Batman Batman yamutumiye kuko pifra shoboye cyangwa yamutumiye kuko Batman ari inshuti Pif Batman ni ibintu tatu yatumye mu pifri cyambere ni ubushuti cyakabiri ashaka ngo kugira ubushuti barot cyane kuri Batman sarot kuba bungu bose bitanze so then tugeze no muri show ntago nabashije kubyemera kuko nabonye nabandi bantu bandi batari batarawo mu rugo gusa so harimo n'abanyamahanga urumva gusa bikundira injyana wow okay urimo urakupitsa mu kinyarwanda ariko Rwanda shobora kuba ari umu Ethiopia cyangwa shobora kuba ari umu Cameroon ashobora kuba ari umu Nigeria urumva ariko wishimiye ufite ishimi nyinshi cyane z'abanyarwanda n'abarundi n'ibintu nk'ibyo so bose ubona ko nta bantu baba bari kumwe cyane so urumva abona kuba ngo nta ntago bita kuba ngo ntago nzi kumva ibintu uwo mutipe ari kurapa ahubwo we yumva uburyo tsimana uko muto mera gawe uko byahinda kose uyu munegama narakubita bya nyabyo nubwo ntari kubyumva so man bose bari bitabiriye so cyo ni ikintu cya mbere gishimisha kubona n'abanyamahanga batumva ikinyarwanda aricyo turirimbamo ukabona ko bose man bari gufeelinga bya nyabyo so gusa urabizi ko ibintu byose man ni time urumva kuba tutarabikoze wenda igihe abantu bumvaga ko aricyo gihe tuzabikorera wenda ntabwo cyari igihe cyacu who knows wasanga icyari cyo gihe cyacu nyine ja yari yaradupangiye ko ati ok bizabagora kugerayo ariko burya ikintu kikugoye cyane nubwo umenya n'agaciro kacyo so uyu munsi nibwo dutangiye kubibona yuko
So time is short, kwari yacu ariko niba ari yacu noneho tubimenye numva. So ko ushobora kugira time yawe ntunabimenye, ntumenye ko ari time yawe. So burya ntago time bari yawe uri bitabimenye. Ariko umaze kuyoka yuko time ari yawe burya bigiye guca moto. Ati yumaze kuyoka ko time ari yawe biba bimaze kuyoka cyangwa se umbe bagiye gucamo atariko nanone wasanga bitari igihe cyacu. Ingiwe ntago ari nka bya bindi byo kwibuka ibi bishesho bamenye harya bavuga ko tibitereko wamenye. Ikindi ati ku kibuga cy'indege nahageze kabisa abanya kiraho ati Nyamirambo Boys yahageze reka tubimukorere. Maximus ari tayari nawe kongera kudutamo imizigo nk'iyo yadutayemo ubushize akadutamo za